Filipo ntuzabyara, kandi babikora mu buryo bw'ubuhanga. Baravuga ngo ntago ari ukutabyara gusa, ahubwo wowe uzaba ingumba bien. Baravuga ngo ntabwo nzavuka, mpita mvuka mfite amezi 7. Ziko bashyira muri kuveze ntizabagaho. Araje bigenze neza, araje bigenze neza, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze guhinduka, ahindura ibyanze guhinduka. Hallelujah. Wagize neza yuko waje. Hallelujah. Wagize neza kubera ko wabonetse hano wumviye umwuka wera. Nawe uri kutwumva uri kure. Wagize neza kuri kubitega amatwi. Dore zimana icyubahiro. Amazina ni Nahayo Philippe. Ndi umupapa. Mugabo Yesu yagiriye neza. Baririmbye bakomeje kubiririmba, narindushye. Yesu arantabara. Mumumere icyubahiro. Nawe ushobora kuri kwibaza ahangaha ukavuga utari ko se nzatabarwa gute? Ndagira nkubwire ngo wagize neza ubwo waje, kuko Yesu yakuraritse uyu munsi ruwawe. Arashaka kugutabara. Tumuhereze icyubahiro Yesu. Birumvikana rero mfite umudamu umwe, mfite n'abana. Kumva Filipo ufite abana ni hatari. Umudamu wanjye nabasuhuza wari. Maze rero kubera yuko amasaha yagiye, ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana twihuse. Itangiriro turasoma ibice byaho, igice cya mbere dusome duhere ku murongo wa mbere tugere ku murongo waho wa 5 gusa. Niturangiza turaza gusoma n'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, ibice bya 10 murongo wa 46 tugeze ku wa 52. Nababwira muzasomera mu rugo, ariko ndagira ngo twihuse ducunguje uburyo umwete n'ukwibukirana. Haravuga ngo mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yari ubusa busa. Umwijima wari hejuru y'umuhengeri. Maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo. Umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanywa, umwijima iwita ijoro. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa mbere. Mwakene ijambo ry'Imana. Turakomeje mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko. Duhere ku murongo wa 46 hari inkuru ivuga ngo Yesu akiza impumyi yitwa Barutimayo. Nuko bagera i Yeriko. Akivana i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayo witwa Barutimayo, umusezi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari uje, aherako arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira. Cyangwa uyu mugoroba nawe ugataka. Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati mwene Dawidi mbabarira. Yesu arahagarara arababwira ati nimumuhamagare.
bahamagara impumyi barayibwira bati humura haguruka araguhamagara, nayo ita umwenda wayo. Wabonana na Yesu ugakomeza wambaye inshabarisa. Haleluya. Mumumere icyubahiro. Nayo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu. Yesu arayibaza ati urashaka ko nkugirirane? Iyo mpumyi iramusubiza iti mwigisha ndashaka guhumuka. Yesu arayibwira ati igendere kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya arahumuka amukurikira mu nzira. Duhereze Imana icyubahiro. Turangirije ahantu avuga Bibiliya ivuze ngo arangije guhumuka itagira gute? Abukurikira nde? Mbwirira mugenzi wawe mu mutima umubwire ngo niba warakurikiye Yesu iby'isi bikaba byaratumye usubira inyuma, warongeye urahuma. Imana ishimwe. Haleluya. Ngufitiye ijambo rero uyu mugoroba ryo kukubwira ngo Imana irashaka kugira gute? Irashaka guhereza ibintu byawe ishusho. Imana irashaka kuguha ishusho. Ibintu byawe urabireba ukabona nta shusho bifite, kandi niko bimeze kubera ko ahantu tugenda tuvuka ni ahantu habi. Twavutse ahantu habi bituma tutagira ishusho, ariko Imana yohereje Kristo kugira ngo ahereze ibintu byose iki? Ishusho. Amen. Jambo ryatubwiye ngo mbere na mbere ngo Imana yaremye isi n'ijuru. Ngo isi rero ngo yari iriho umwijima. Umwijima wagendagendaga mu isi hejuru, ngo ariko umwuka w'Imana nawe ari kugendagenda nk'uko umwuka w'Imana ari muri iri teraniro. Arashaka gukora ikintu kidasanzwe. Iyo mu buhangange bwayo batubwiye iravuga ngo ntandukanyije umucyo n'umwijima. Iravuga ngo umucyo ni amanywa, umwijima ni ijoro. Ibitandukanya guca Imana yacu. Amen. Abahanga ari ukuntu bajya bakunda kubigenza. Urabona ko bashyize amatara hano. Ariya matara bashaka kukwereka yuko na nijoro ngo wakora, ariko umuntu ubashije kuba yarakoze nijoro, iyo uri gukora nijoro wumva bimeze gute? Ijoro nijoro urasinzira. Abahanga bashyizeho amatara. Imana ifata izuba iravuga ngo iri zuba rizajya riyobora amanywa. Ifata ukwezi iravuga ngo kuzajya kuyobora ijoro. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana ntigombera kongera gushyiramo andi matara, ariko iwawe amatara ajya apfa, amatara ajya ashya. Duhereze Imana icyubahiro. Rero ni kuvuga ngo Imana yazanye Kristo nk'umucyo igira ngo nikumurikira urebe neza, ureke kwitegereza ibirorirori, kugira ngo nakumurikira nawe umaze kureba neza akwereka ibyo ukwiriye kureka. Amen. Ngera tuvugana sinabwiye ko nitwa Filipo. Nibutse ko Imana yambwiye ngo nuzagera ahantu batakuzi uzajya ubanza wivuge neza. Ngewe rero ndi umugabo ariko wabigizwe n'Imana. Burya kuba umugabo si ukwambara ipantaro gusa, nabonye n'abandi basigaye bazambara. Nari umugabo nanjye nkumva ndi umugabo uhamye, numva ndi sawa kabisa. Ndangije nzana umudamu wanjye mwiza, nanjye nzi yuko bizagenda neza nk'abandi. Kumbi sinamenya yuko mvuka mu muryango ukaze. Baragiye barakanira, baragiye bakora akantu, baravuga ngo Filipo ntuzabyara, kandi babikora mu buryo bw'ubuhanga.
baravuga ngo ntago ari ukutabyara gusa ahubwo wowe uzaba ingumba bien. Wa Faisali nanga ibizamini ndi kumwe n'umudamu. Umudamu aramubwira bati nta kibazo ufite ahubwo kizigenza n'uwo mugabo wawe kandi kuva ari we ntibizakunda. Ako mumerese cyubahiro. Jambo ryatubwiye ngo ni igihangange. Mu buhangange bwayo iravuga ngo Filipo ngo kubera ko abaganga bavuze ngo ntibizakunda ariko wowe hindukira gusa mwereke ubuhangange bwanjye Kristo. Asifiwe Bwana. Haleluya. Atesha agaciro ibizamini byo muri wa Faisali. Aravuga ngo ubaye umuntu w'umugabo nawe urabyaye. Mumfashe duhereze Yesu cyubahiro. Ndabyibutse. Nibutse kuri igihangange. Imana nishimwe. Nagira ngo mubwire ngo amateka mbwira neza yuko bajya kubikora neza barabanje baravuga ngo ntabwo nzavuka. Imana mwijira ibyitegereza iravuga ngo ubwo bakomeza kugushakisha ako ino ababarozi baraba umva ndi gutangariza nyine ababarozi kugira ngo mbabwire ngo ya Mana baba bari kutubwira hari iri hejuru yabo ntabwo badufite. Mana igisiya irengayo mitamvuka mfite amezi 7. Abaganga barabizi ko bashyira muri kuveze ntizabagaho. Mana igira irengayobora. Nta tekinoloji Imana irahari. Tekinoloji ya Imana irahari. Ibyo byose iri hejuru ya byose. Nasomye ijambo ryambwira ngo ikintu cyose niyo yakiremye tuyihereze iki icyubahiro. Ubwo urumva rwari ruzingiye ariko Yesu aravuga ngo ngiye kubirangiza. Amen. Maze kuba umuntu mukuru ndangije secondaire sinari nzi ibyo ari byo. Musi umwe rero tujya kuraguza. Ndashaka kubabwira ko dufite Imana ikomeye. Hari Imana iri hejuru y'ibyita Imana byose. Ndagira nkubwire ngo wakwiringira Imana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ukiringira Imana y'iyi korari. Haleluya. Kwiringira Imana yacu ni ikora imirimo. Kandi ijambo ryatubwiye ngo nta kintu cyiza na kimwe kivuga ngo ibura kugira gute. Yaravuze ngo ubwo yaduhaye Kristo izabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose. Tumwereze icyubahiro Yesu. Iyo miryango rero twavukagamo yari yarasinye ko bitakunda ariko inari yo mu muryango wa Yuda. Haleluya. Igishyitsi cya Dawidi igihe yabumburaga igitabo n'ibyawe byarimo. Aho niwe yafatiye decision iravuga ngo ababarozi b'iwanyu ngiye kubajya hejuru igihe nikigera uzavuga gukomera kwanjye. Ubwo se nunanyibagirwa izina ko nitwa Filipo uzibagirwa ko ari umugabo waguhagaze imbere wari ingumba. Ntuzabyibagirwe. Mbwirira mugenzi wawe ngo Yesu arashoboye. Twasomye amagambo atubwira ngo hari umuntu witwa Baritumayo
ngo mwene Tima yari afite ikibazo nk'icyo nanjye nari mfite icyo gihe, yari afite ikibazo nk'icyo nawe ufite. Kandi korwa nagiye kuraguza mpita nambara ishapure, ndavuga uyu muraguzi ni nambara ishapure ntambwire ngo ni ikibazo, ndahita menya ko uyu muntu ari hatari, ndayambara ndayinigiriza. Ndangije ngiye kumva numva utuntu tukajya tuvugira hari. Akimana yacu iravuga. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana yacu iravuga, avuga utuntu twinshi. Bariya rero nabo bagira ijisho ritabona neza ariko bajya bareba. Abantu benshi bayobeyeyo, ariko dufite Imana itajya yerekwa. Imana ireba ikavuga ngo nubwo babigenje kwa kundi nyegera gusa, ibindi birorose. Egera Imana, ibindi birorose. Mwene Timayo rero yari amaze iminsi i Yeriko, yaratesekaye kubera ko yavutse mu mujyi, mu gihugu kibi, ahantu bita Yeriko havumwe. Ariko sura umuryango w'iwanyu, wewe wicaye hano, nyemerera uhasure. Hasure, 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 hasure ukuntu bimeze. Hasure ukuntu iwanyu nta muntu ujya ushyingirwa. Hasure ariko hasure urabe ukuntu iwanyu hari uwiga se ngo agere hehe. Hasure, hasure ukuntu niyo ashatse atubaka. Hasure, hasure abandi bageze kure ariko wowe uhetse umwana se yaramwanze. Hasure, hasure. Iwanyu ntabwo bagira umugore umwe, bagira abagore benshi. Ushaka none akakubwira ngo siwe, ugashaka undi uriya mwami w'i Yeriko akakubwira ngo siwe, ugakomeza ushaka. Akira gutangariza ngo uyu mugoroba Yesu arashaka guhereza ishusho ibintu byawe. Tumereze icyubahiro Yesu. Amen. Ngo yumvisize Kristo atambutse, ngo yumva urusaku. Ntabwo Yesu yatambuka ahantu abantu ngo baceceke, ni ukuri. Ajya kumva, yumva abantu abigishwa bari kugera, yadutuye imitwaro yaduhetamishaga, none tugenda twemye, none tugenda yadutuye imitwaro yaduhetamishaga, none tugenda twemye. Amen. Buri wazije umudamu wanjye ukamubaza utese umugabo wawe atarakizwa mwari mumeze mute, ajagarira bwacya akajya mu bandi badamu bagahita babona n'umuntu w'ismart cyane. Ataka abantu barahiriwe. Sura amateka, sura iwawe hari ikibuze, ariko Kristo arashaka kukugirira neza. Mwene Timayo yumvishije iyo nduru arabaza ngo uwo ninde. Ongera umbwire mugenzi wawe ngo wagize neza uko waje. Umva, iyo korari yaserutse hano ni iyihe? Kristo yaje muri yo. Aza kureba, baramubwira ngo toka, we ntabwo byashoboka ngo uve ku nzoga. Uzi ko abantu baba bararushe ntibabimenye. Ubuse ntabwo muri kubona ko mfite utwinyo twiza. Nukubera iki Imana? Ariko amenyo yanjye y'imbere ntabwo ari yanjye.
inzoga zarakubise nitura hasi. Aya ni amaterano. Ariko uyu mugoroba Kristo aragushaka, arashaka kuza utarakuka amenyo nka Filipo. Mwene Timoteyo arataka ati mbabarira mwana Dawidi, baramucecekesha. Ayo majwi akubwira ngo ntukizwe uyu munsi, uyabwire ngo nahuye na Kristo. Haleluya. Ngo bamucecekesheje arakomeza arataka, komeza utake. Hari ushaka kukurengera uyu mugoroba, hari ushaka kugutabara, hari ushaka kugukura mu mashine, ni Kristo. Ngo Kristo aramuhamagara, tumwereze icyubahiro Yesu. Ahamagara neza, ijwi rye ni ryiza, iryo jwi riri kukubwira ngo vayo. Ni Kristo uri kuguhamagara, ashaka kugutura umutwaro. Ngo amugeze imbere amubwira ngo urashaka iki? Mama, papa, mushiki wanjye, mwene data, niki kiguhagaritse uyu munsi kuri uyu musozi? Urashaka kureba Yesu, cyangwa Yesu akakwigaragariza uyu munsi? Uyu mugoroba ukabona Yesu amaze kumubwira ngo ndashaka kuhumuka, ahita amukoraho arambwira ngo genda kwizera kwawe kugize gute, kuragukijije. Duhereze Imana icyubahiro. Uza amateka y'impumyi. Ubu ni impumyi, impamvu wumva ko yataye umwitero akajya kureba Yesu ni ukubera yuko ubundi impumyi ntabwo ibibona. Bivuga ngo niyo yakwambara ibicitse ntabwo ibibizi, imyambaro idafuze ntabwo ibimenya. Iyo bayihaye ibiceri bimwe bya kera bitagikora, irabika ikagenda ipfundika. Bamuha amafaranga bakamubwira ngo ni amafaranga 1000, kumbi ni ya noti y'ijana ya kera, agapfundika ku mweko. Ariko ngo yumvishije Kristo aravuga ngo ndabitana n'ibindi byose. Kristo afite ibizima. Duhereze Imana icyubahiro. Bajya ngubwira ngo ibyo wishingikirijeho ntacyo bimaze. Niba wamaze gusura amateka y'iwanyu rero, ndajya ngubwira ngo uyu munsi twakuzaniye ubutumwa bwiza bwo kubwira ngo Yesu ajya atabara. Yesu ajya atabara akakurengera. Ushobora kuba utarize, ukaba ufite ikibazo, ukavuga utari ko abandi muri ino minsi nabize, ukaba warashatse akazi warakabuze. Ariko najya nkubwire ngo Kristo ni byose kumufite. Najya nkubwire ngo wowe guma ku munara wawe utegereze Kristo. Ibyo byatumye usubira inyuma, ongera wumva ijwi rya Kristo rikubwira ngo mwana wanjye ndacyagukunda, kandi Imana igukunda urukundo rwinshi. Emerera umwami yongera kurengera. Waba warasubiye inyuma? Kankubwira ibintu bijya bituma abantu benshi basubira inyuma. Abantu bashaka ibigaragara. Ariko najya nkubwire ngo ifite Kristo, ijwi rye ryonyine rirahagije. Kubera ko yaravuze ngo umucyo ubeho ubaho. Mwumvishe inkuru y'umuntu bita Hagari. Hagari yari inshoreke ya Aburahamu. Hanyuma Hagari bigenda gute? Sara abonye batinze kubyara, abwira Aburahamu ngo genda uryamana na Hagari ngo wenda niho ibyanjye bizaturuka. Ndagira nkubwira ngo mu bapfumu nta kibaho. Ndagira nkubwira ngo nta kintu kiba ahantu Imana itavugira. Ngo aragenda aryamana na Aburahamu amutwika inda. Ngo amaze kubona twise aravuga ati mbaye umuntu ukomeye, atangira kwiyemera kuri Sara. Kanyambwa turabona ko ntwita. Ariko abantu baragenda bakicara mu ngo, ari umugore wa kabiri akajya atambuka kuri wa undi bataye, amubwira ati ariko urabona ukuntu ngewe bimeze, urabona ko ngewe byaciyemo, urumva ko we nta n'ubundi wowe ntabwo wemewe. Ariko najya nkubwire ngo
ikitemewe imbere y'Imana ntikiba cyemewe, ariko icyo Imana yemeye iba yacyemeye. Hanyuma Hagari arabyara, abona ibintu bimeze neza. Erega yarabyaye nawe baramuhemba. Yarabyaye Aburahamu yumva ni sawa, ariko Imana yambwiye ngo hoya. Igihe kigeze rero ngo baramusenda. Ikintu cyatangaje gikomeye, Hagari cyamutunguye, nawe kizagutungura nukomeza kutumvira Imana. Nuko Aburahamu yamubwiye ngo genda, yarazi ko atamusenda. Ikintu yamuhaye imvumbi irimo amazi, amuhereza n'umutsima gusa. Arangije aramubwira ngo genda. Amaze kugenda agera mu butayu, amazi arashira, ibyo abantu baguhaye birashira. Sapoti y'abantu igirangira, ariko sapoti y'Imana ihoraho. Jaburi nari ndimo kumva, twari twajyanye n'umuyobozi ahantu twagiye kumwakira. Umudamu araza aravuga ngo ngewe muze munshira urubanza, naragiye ndatsinda. Ese watsinze ute? Ngo ni umuntu twabyaranye, ngo hanyuma mutsindira indezo, ngo arangije amamake, na nyina w'umwana ajya mureka. Ndagira nkubwira ngo iyo byakomeye amafaranga ntacyo amaze, ariko Kristo ajya atanga ubuzima. Aho abantu babona byarangiye, Kristo ajya akora igikomeye. Yesu arashaka kuguha ubuzima uyu munsi. Amen. Tujye gusenga Imana. Kandarike umushumba wacu aje adufashe gusenga Imana. Tujye gusengera abantu bumva bifuza ko Yesu yatanga ishusho. Narimo kubabwira, ari igihe umuntu ashobora kuvuga ngo ngewe ngo ntabwo nize, ngo ngewe mfite ibibazo. Reka mbabwire ikintu kimwe cyambayeho. Ngewe ahantu nkora ahantu nakiraga abantu b'abanyamahanga baje gusura mu kazi wanjye, kandi ni ngewe wagombaga kujya mbasobanurira. Ngira ikibazo rero, Theo mukanya ari kuvuga ngo arya mu Gifaransa bavuga ngo iki, nanjye nari nzi good morning yonyine. Kandi ni umuyobozi ahantu. Igifaransa nicyo nizemo, nicyo narinzi. Najya kubona nkabona abantu baje bazi Icyongereza, biracanga. Atavuga Igifaransa, atavuga Igiswahili, kakaba kambayeho. Ubwo umuyobozi wanjye akaba ari uza kugera gute gusobanura, kandi ari nje wakagombye kuba mbisobanura. Akomereza icyubahiro. Haleluya! Bikubitana nuko nahuye n'umucyo, bikubitana nuko Kristo twahuye. Ndagenda mfukama ahantu ndamubwira ngo ma, ubu biragenda gute? Ubwo universe nigagamo baramaze kuyifunga, aribwo tutangiye kwiga bimwe by'indimi. Mfukamye Yesu arambwira ngo mwana wanjye nzabana nawe. Arambwira ngo guhera uyu munsi, ejo mu gitondo uzajya utangira uvuge nzabana nawe. Ndatangira ndavuga rero. Ubu rero akongereza nyamvuga bajya baza nkababwira ngo mwicare tuganire, nkabwira ngo ibi bigenda gutya, ibi bigenda gutya. Uwo ni wa Filipo utarubi. Arashaka guhereza ishusho ibintu byawe. Waburiya ngo dufatanye gusenga Imana. Bwije niba hari haguruka dufatanye gusenga Imana. Wari umaze gucika intege uvuga ngo Imana yacu ntabwo igikora. Ninde wakubeshye se? Imana yacu ifite imbaraga nyinshi cyane, irakora. Abantu bakabibona bakabyitegereza, bakavuga ati na wa muhungu wavutse adashyitse. Niko bajyaga bamamagara ku musozi, abana bashaka kunsereza bajyaga bavuga ngo dore ka kandi kavutse kadashyitse we. None ubu ndatambuka banga, ariko mureke umuyobozi atambuke. Uyu ni deje w'uruganda, mumureke atambuke. Hari Yesu ujya uhindura amateka. Wamuhayise wikuyagararaho nakubwiye ngo sura amateka y'iwanyu. Njye nasuye iwacu nsanga mvuka ku mugabo bita Bizimana Marcel.
anyasuye ninjiye ngira umugisha numva ijwi riramwe ngo Filipo we ngo uyu munsi nuhindukira ngo nawe biriya byose biravaho. Mpindukiye mbona Kristo nabugingo n'ubu ni umuntu w'inyangamugayo. Ngo dufatanye gusenga Imana. Shuma ngwino dusengera abantu. Haguruka dufatanye gusenga Imana. Kandi nawe urabizi hari ibintu byanze kubera iki? Gukizwa neza byaranze, ariko haguruka dufatanye gusenga Imana. Urashaka kuzamera nka mukuru wawe se nawe? Ubiwanyu hamaze kugera abana bangahe yabyaye? Ubu ni ikibazo. Ariko Yesu arashaka kubakuraho uwo muvumo w'Iyeriko. Iyeriko hari haravumwe, ariko Bartimayo yegereye Kristo arambwira ati uwo muvumo w'iwanyu ntabwo wongera kukwirukaho, ndategetse reba. Muvumo w'iwabo waratumye atareba. Tugiye gusenga. Reka tudatinze, umuntu wese ushaka ko tumusengera afite ibibazo byamugoye, afite n'ibyaha byamugoye. Nitinza ntago umunsi uri buguma ahangaha, dore ijoro riraje. Muze dusenge. Mushumba wikicara ngwe nusengera abantu. Muze dusenge dore naha. Nikwihagararaho ndabizi, muze dusenge Imana. Ahangaha nta bintu baburiye ishusho, ariko mwagiye mureka kwirarira mu ruhame. None se urashaka ko ibiha ishusho uri umunyabyaha? Mwagiye mureka kwirarira mu ruhame. Aba bantu baje kukubwiriza ubatesheje agaciro, wihagazeho, wihagararanyeho iki? Ushaka gukizwa naze tumusengera azakizwe. Ijwi ry'Umwami Yesu riravuze ngo ushaka gukizwa aze tumusengera akizwe, niko ijambo ry'Imana rivuze. Tambuka tugwaye umunota umwe gusa. Urakoze cyane.